Neza, nongeye kubasuhuza mbifuriza umunsi mwiza, amahoro y'Imana reka bane namwe. So rero, nk'uko mubizi, mumenyereye, cyangwa no ku batari babizi ariko nifuza mubimenye, iyi ni ya channel nziza twabazaniye yitwa Eric Sport TV. Wakwibaza gutyo, ukibaza se ni channel ya siporo gusa? Hoya, ntabwo ari channel ya siporo gusa, ni channel tuzajya tuganiriraho byinshi bigiye bitandukanye. Tugenda tureba byinshi, kuko haba hari amakuru menshi ari kuvugwa, haba hari byinshi tugomba kuganira. Murabizi ko ku bantu banziho, murabizi ko nikundira cyane ijambo ry'Imana, nabyo tuzajya tugenda tuganira. Ariko ikintu ndi kubisabira mbere na mbere, mukande subscribe, share, like, musharinga abantu, inshuti zacu, mbabwire ko hari ahantu heza ho gukura amakuru, kandi tuzajya tugenda tuganira byinshi bigiye bitandukanye byiza byubaka. Ya, ndakwibutsa nanone gukanda subscribe, share, like ni ingenzi, comment zanyu, kugira ngo tujye tugenda tuganira. Uyu munsi rero nazanye ibibazo bitatu tugomba kuganira byonyine, ariko kugira ngo ubinsubize neza, uraza kunyura muri comment usubize, noneho tuzagaruka mu minsi mikeya cyangwa nyuma y'amasaha makeya, twongere turebe bya bibazo. Ese ibi bibazo nari nabajije, ninde wabashe kubisubiza? Umuntu uzabasha kubisubiza neza, agaporomosiyo mwemereye ni ukuzamushyira kuri channel yanjye, nawe nzafata ubwo butumwa mushyire kuri channel, mvuge n'uyu muntu rwose azi ubwenge. Ngiye kubaza ibibazo bibiri mu by'Imana n'ikindi kibazo kimwe mu buzima busanzwe. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: ese iyo Kirisito ataza kuducungura, hari undi muntu, iyo Yesu Kirisito ataza kuducungura, hari undi muntu twari kuzabona uza mu cyimbo cye akabasha kuducungura? Icyo ni ikibazo kimwe. Iyo ni muri comment usubize. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: ese mu isi no mu ijuru hari umuntu wari kuzigera agira imbaraga zingana n'izo Kristo twamaze gusobanukirwa yari afite cyangwa afite ubu ngubu? Iki nacyo ni ikibazo cya kabiri, uraza kukinsubiza. Ikibazo cya gatatu noneho ni icyo muri iyi si dutuyemo. Ese muri iyi si dutuyemo hatabaye harimo uburwayi n'ubukene n'intambara, nta ntambara zibamo, nta burwayi bubamo, nta n'ibindi bibazo bibamo, ese wakwifuza kuba uri nde? Wakwifuza kuba utuye he? Wakwifuza kuba ubayeho mu buhe buzima? Ni ibyo bibazo bitatu. Ugere muri comment unsubize, tuzahurire hano tuganira, twongera tureba umuntu wasubije neza, nzamukwitinga imbere neza, bagabone igisubizo cyiza yashyizeho. Murakoze.